Amakuru yawe ngo ntugisome inzandiko wandikiwe na Pawulo, kandi nizuze kumenyeshaga ibyo ubwira ubw'ijuru no kuguma kw'isezerano. Numvise igeno yanambwira ngo ntukigera herahe umutima wishyize hejuru, kandi nibyo byikugumishaga ku gicaniro kongera usabane n'ijuru. Oh, numvise amakuru yawe ngo ntugisome inzandiko wandikiwe na Pawulo, kandi nizuza kumenyeshaga ibyo ubwira ubw'ijoro no kuguma kw'isezerano. Numvise ntayandambwira ngo ntukigera herahe umutima wishyize hejuru, kandi nibyo byakugumishaga ku gicaniro kongera usabane n'ijuru. Mwana wanjye, mwana wanjye, niwumvise gukomeye amashyi uzibuke bya bihe wabayeho nta n'umwe ukuzi. Mwana wanjye, mwana wanjye, ntubone ubuzima bugenda neza, intore isengesho ryerekeze mu mihana y'abandagaye. Oh, uzature uti sinjuriho, ni data wenyine wahawe ikaze muri njye, maze utegeka umutima kureba iby'isi nk'igihombo, utuze kanwa kuvuga ibifitiye abantu umumaro, maze utegeka umutima kureba iby'isi nk'igihombo, utuze kanwa kuvuga ibifitiye abantu umumaro. Mwana wanjye, mwana wanjye, niwumvise gukomeye amashyi uzibuke bya bihe wabayeho nta n'umwe ukuzi. Mwana wanjye, nubona ubuzima bugenda neza, hindura isengesho ryerekeza mu mihana y'abandagaye. Uzature uti sinjye uriho, ni data wenyine wawe ikaze muri njye, maze utegeka umutima kureba iby'isi nk'igihombo, utoza akanwa kuvuga ibifitiye abantu umumaro, maze utegeka umutima kureba iby'isi nk'igihombo, utoza akanwa kuvuga ibifitiye abantu umumaro, maze utegeka umutima wawe kureba iby'isi nk'igihombo, utoza akanwa kuvuga ibifitiye abantu umumaro, maze utegeka umutima kureba iby'isi nk'igihombo, utoza akanwa kuvuga ibifitiye abantu umumaro. Haleluya. Wawe ijambo n'icyubahiro generwa ab'ijuru ryatoranije, dore umutima wawe uragambirira ukeneye kwitwa igikomerezwa, wandikiye nkwibutsa kw'amasareba kw'inzuzi zitemba nzuzure wige guca bugufi, wandikiye nkwibutsa kw'amasareba inzuzi zitemba nzuzure wige guca bugufi. Wawe ijambo n'icyubahiro generwa ab'ijuru ryatoranije, dore umutima wawe uragambirira ukeneye kwitwa igikomerezwa, wandikiye nkwibutsa. Kw'amasareba ntahandi kw'inzuzi zitimba nizuzure wige guca bugufi. Wandikiye nkwibutsa kw'amasareba ntahandi kw'inzuzi zitemba nizuzure wige guca bugufi. Wandikiye nkwibutsa kw'amasareba ntahandi kw'inzuzi zitemba nizuzure wige guca bugufi. Mwana wanjye ntiwumve isiga ukomeye amashyi uzibuke bya bihe wabayeho nta n'umwe akuzi. Mwana wanjye ntibona ubuzima bugenda neza hindura isengesho ryerekeze mu mihana y'abandagaye. Uzi umutima wawe kudasimba wishyira hejuru wahari utazumva ko ibyo ukora ubyisoza. Bwira umutima wawe gucumbikira iki n'igiciro urugero rw'umugabo ugira guca bugufi. Mu mihana ntibakoma amashyi isi ikakwita ukomeye mwana wanjye uragenda icarana n'aboroheje. Mu mihana ntibakoma amashyi isi ikakwita ukomeye mwana wanjye ntuzigere wishyira hejuru. Mu mihana ntibakoma amashyi isi ikakwita ukomeye mwana wanjye urajye wicarana n'aboroheje. Mu mihana ntibakoma amashyi amahanga akakwita ukomeye mwana wanjye urajye wicarana n'aboroheje. Mu mihana ntibakoma amashyi isi ikakwita ukomeye mwana wanjye urajye wicarana n'aboroheje. Mu mihana ntibakoma amashyi isi ikakwita ukomeye mwana wanjye urajye wicarana n'aboroheje. Mwana wanjye ntiwumve isiga ukomeye amashyi uzibuke bya bihe wabayeho nta n'umwe akuzi. Mwana wanjye ntubone ubuzima bugenda neza hindura isengesho ryerekeze mu mihana y'abandagaye. Uzature uti sinjye uriho ni data wenyine wawe ikaze muri njye maze utegeka umutima kureba iby'isi nk'igihombo utoza akanwa kuvuga ibifitiye abantu umumaro.